ibigana byinshi yagiye akora niwe muntu ukije kuri yago aravuga ngo afite imbwa bita ngo yago mu rugo hari iwabo muri hano hano Jesus akorera mu rupango hari abakina filime twatubwana twimwe yego aravuga ngo harakabwa bita ngo bita yago byo nera bivuze mu kiganu nzabiza n'abashaka kugenda bivuge oya nyine ko nyirayo ramuzi se ntago ye utaragiye urajya ntanga na Christ wogwe haguruka nkwereke ejo nago naze mu munanga nkavuga ukuri ibintu byiwe byuko agiye gukora ubukwe urumva nataze breaking news ku izina entertainment ugasanga umuntu urankegese umunzi no mu kiganu ngabihakane ngabipfobye wica inkuru yanjye warambuye kora ko gwa bayo giye kuza uramuntega ndese ugera ngo nze mborane nawe cyaje ngo ntere ibyumwe ntago mbizi neza ase nkago ngo twicanye ngakoriye uri kundeba cyarukuja ako uzi ko wajya ngurugerwa breaking news zanjye ko ndi kuzerekura nawe ese kuri kuzerekura nyine ngo nimo kuzumviraho nyine gi wishimira ko ndi kuzerekura uje nambiye komeza urekure urumva gicara wamuze ko ari yamaje kavu amakuru taramenyere ni kavu cece ka ngubwire nyine kavu urakoze urakoze cyane urakoze cyane ular gangshi Rambaramba. Kavu. Rambaramba. Kavu. Zero trap. Vungira uzaje uja. Ungira uvuga. Uyu taye kuri ndero rero nimwikijeho. Reka nkubwire ibintu byiwe. Sajya anga kuricana iyimashite teme tagakora. Reka nkubwire amakuru rero. Ndayafite. Arangira ate? Abakunzi bataye kunanga mu ndebe. Abantu okunda bakunda TV 10 mukunda kura tayikuni. Abantu mwese mu muziki binyamakuru yose agiye akora mu ndebe neza. Nabantu baba big energy. Muzi yuko bavuza amagambo atari meza. Muhindukire mu ndege kuvuga ibi bintu. Yes, reka nyiri basuze nse mbifurize gukomeza kubwo neza mama muri mudukwikiranye umunsi ku munsi babwira ngo turabakora kandi dukunda nibiganiro cyangwa se mukunda commentaire mutugezeho mutubwire ko namwe mukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ye nitwa Muhire Jason, iyi mukomeje kujya muhana n'ibintu byanyu bitandukanye. Turageza hano kuri Maisha Entertainment aho turi kumwe na Kavu. Horarorarorar. Kavu, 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 kavu. Kavu kirenyamirambo. Ongero shanga umuvandimwe wa Zo Trap. Zo Trap. Zo Trap. Nakubwiye n'uje umvuga, uje uvuga nakavukire zose. Chaka fella. Chaka? Chaka fella. Kavu, kavu, kavu. Bodak maniga wara wara. Rampa rampa ular gang, rampa rampa. Eh. Umeze bite. Mbacha kugira ngo abantu bose ukimbona nyine kuri channel yawe ukimbona nyine ugifuka kubona ngiye kavukire. Breaking news z'imirugiye guhita uzibona ngo ibintu batakubwira mu ndayise. Ninge mu rugiye kuza nka breaking anga mbere y'abanyarwanda. Mbere ko ibyo bitangira. Kwagiyesha urakoze cyane isahani tuyubi abanyarwanda mwese munkurikira nkunda kwabwira ngo mukoba kunsanga kuzi entertainment cyangwa sa kuri machine entertainment nabonye abantu bari kujya basavuga ngo tugutuye gushyikira kavuge tuyo mu urari gang urari gang urari gang ndashaka kugira ngo munyere ku rukundo munkingurukiro abantu ngiye kuvuga ngane inshuti zanyu nabafana mukunda nase nabantu babahanze mukunda cyane niba rero mwaremeye kubabera abafana mujye mureka mbabwira ibintu byabo kubera ko ibintu mangiye kuvuga ngaha biraza ku impacting muri society nyarwanda urumva nkagiye kubona muntu muri sada hangaha bari koroje urumva se muhunga arimo aragenda yidundadunda kuri akuntu nabonye bakoze nano kuri Twitter abana abagome bapost ndeka rakanagaramye kuri abashyo n'umusirebanye ngo kuri akuntu ameze kuri ngo arimo arakamba kamba nyine no kujya bagaragaza iramico nyine nubashaka kwa mutumure nawe mwitayeho ariko pay attention ndibugarukiraho ngaho kuri se muhungu ikintu bavuze yuko urumva abantu baragenda bagara kuri showbiz bakaza bavuga ngo se muhungu ibintu arimo aravuga nyine ngo arimo ararengera shaka kujya ngo arye hit nibyo ari kurya hit kubera ko yabuze hit yipanze kuri jadara muturumbura urumva ibyira miryango yabo yabatinga sinshaka kubijyamo nakubwiye ko imiryango iki kimita bita HDI barimo aramazanga mu Rwanda basupportinga gutanga n'amapad mu Rwanda umunsi ORG ndi buze kuvuga amakuru yayo muri showbiz zangane bo barimo baraza kubyamamaza mfite ibintu byabo mbizi byishinze no ku kontra zabo bajya kuzitanga pay attention ku muntu wese uri muri HDI abakozi babo nzukuru babigenza fite na mafact ndaza kuza mbishyiranga hanze icyo utari kumva ni kingi kero abantu bo muri muri stade aho bajye kurakuntu arimo arigira arimo abyina kurakuntu abantu bari koreje bavuga ati uyu Lorenzo yarema araka kanyenyeri si utuntu twese biratanguranye ibi yego Lorenzo ngo nago yigaragaje ahubwo
nukubera ko abantu basimaze Lorenzo bamuzuka nyenyeri bamuzika kunda gusaba ubyihanganire Lorenzo abantu barabizi uvuze ngarasabiriza arasabiriza bro wonatse byera abantu barabibona urumva rero bavuga ngo nundi akabajwe ni koga niba kuzana muri ya kese ya kera ntutungurwe kubera ko igitangazamo kuri muri akorera uri kugiha repetition imbi ese uri tureka kuvuga iryo gihe urya mvuga amakuru anga kuri RBA kugira ngo bazajye ufata umuntu amuhereze kontara ibintu warubizi neza ejo bundi rakinze imana mbere ko ajya kumakontara amagambo yari yavuze ntago muyibuka ntago yatumuranye no muri kuri Twitter ko batigeze bamwirukana ahubwo ntago yamaye award nuki branding semwe atayikuni ndahiro mfite namakuru ngiye kubahereza akakanya mutazi uyu tayikuni ndahiro yari ipanze yipanga akazi urumva amagambo avuze kuri agura byibuka si byatumye ahita abona akazi abanyamakuru barimo baragenda bavumbura ibanga ryo kugira ngo munabona akazi nuko ijandika wamara kwijandika ukajya gusaba imbabazi abo kwishusho bose ba Casper ntago bagiye bakajya kuzana amagambo bagaturumbura umuta uyu nguyu abahanzi ngo grip ngo akamuvuga amagambo abi si byarangiye sa bamurokrita si ibintu kagenda neza akaza agasaba imbabazi imbere y'abanyarwanda avuga ati tukubabarire muhire rero ibintu abonye kuri Semungu hari arimo aragara mu kibuga nyine kubera yuko nubundi abantu bari mu mujyi umwe abantu barongorana si byo bakora mu byiciro mezi kimwe biriya bintu bamaze kugera kure abenshi bafite n'amamodoka ariko baracyari baravuga ngo ndakize aracyari muri ya mico nyine kurata hari abantu bamusize muri bo ubwo ni kuvuga aba ngaba bagendana birwa gukora na cope zabo you got me ibyo ni kubyumva yego niba Lorenzo ishyu ni kumva yuko urumva barimo baravuga ngo yamwandikiye ama message ngakubyanga ngo mwigishe guteka ntago nane kujya gushaka abandi ba chef ngo mwigishe guteka niba rabonye se muhungu kuntu avuga nijwi ryiwe yinyonganyonga abimukurura why not abantu bari mu Rwanda hanga babatinganye ni benshi ese undabaye mutinganye Lorenzo bya bitwaye iki Ukuba kare ni cyana cyiza. Wimbira kare cyana cyiza. Ngo gifite n'igisura cy'abana. Bamenagora nyine nyababyeyi. Ubyongiraho nabyo. Ufite igisura cy'abana kwa gutobora. Ariko yabihakanye. Yabihakanye. Yavuze ngo ngende umu straight kabisa. Nibona ko rero amazi kwa kare straight rero sibyo? Wiburana nawe. Ahubwo abantu mugomba kwibaza ikibazo ntago kingi cyari cyarorenze cyasabantu ase muhungu. Uwo batumye niwe kibazo. Kubera yuko niba yabatumye akaza kwigisha society ya Rwanda, hari abashinzwe kureba society ya Rwanda. Nibo bafite ikibazo nibo ntago ari abangari kubona hanga kuko niko na Semungu harano yarari hari kibuga kiri surface match yari irangiye bari bamuhaye mwanya ngaje kwidagadu mu kwidagadura ko rero yari idagaduye nyina arakambakambara kuro ari kuro biriya bintu ni ikibazo gikomeye cyane kubera yuko society imerage kurwana na yago sibyo abantu turi kumwanga bose amaso bayahanze kuri yago kandi yaga ntago ari kibazo umunyamakuru mugenzi wa shuti yabanze gutumira mu kwebwe ntago abanyambaye ikanzu yisizerabero Zira ni soma na masomo ari kugenda bigisha abantu. Bira ntago ugeze ubona kuri showbiz na bira. Iki kiri cyararebwe. Iki kiganiro gishaka icyo kitararebwe gese imindeba gusa ariko ndikubwira disclaimer. Pay attention banza kurebe na kubira yuko mwe mu hantu mwavuze yuko muri gushaka kujya mu support igwiye. Narabivuze bwa mbere kuvuga ngo abantu barwanya yago bafite ahantu bahuriye bose bafite ibintu bahuriyeho. Sindi buze ari bingi kubera ka benshi bana bashakira abagore. Umva icyo kintu bro. Abenshi bashakira abagore nkuko wagiye kuruka abona umuntu wakoze ubukwe motion akaza mu kwe bwiwe kandi bitayisanzwe ari n'umurapire batari basanzwe amuzi so yabonye gushaka kubona umuntu wanjye ngo muri 55 ejo muri marata make ibuzo kare coach Gaeli ntabwo yakoze ntabwo afite umwana mujye bufunguka mu mutima munyi ibintu kuri biteye hari impamvu arimo akora ibintu bashaka kugira ngo batange amafaranga bigisha ubutumwa niba ari ibintu bagomba kwisanga muri sosiyete hanga mu bimenye kandi abantu benshi bazungu baranabizi mwe ba diaspora mu nkingurukire mu ndebe ibintu mujye mu commenting muri commentaire muvuga ko hanze birahari cyane kure nzaga mu Rwanda ndakubeshyira iki uyu tayi kuri ndarero rero nimwikijeho reka nkubwire ibintu byiwe sajya nga kuri cana iyi mashiti temeta gakora reka nkubwire amakuru rero ndayafite arangira ate abakunzi ba tayi kuri nanga mu ndebe abantu bakunda bakunda TV 10 mukunda kuri tayi kuri abantu mwese muzi kubinyamakuru yose agiye akora mu ndebe neza nabantu baba big energy muzi yuko bavuza amagambo atari meza muhindukire mu ndebe giye kuvuga ibi bintu nyuma yaho umwe mu bantu bakora ahanga kwica no rwose kwanza reka namuvuge Jado si inshuti yawe bigenze bite Jado ako se kikamwe abandi bakwiye kumenya ukuri nge ntago banabikibanga ngo ndibike kuko umuntu uri kundya yego reka nkwereke ushaka kugira ngo uci kibi urumva emera kurinjajwa nushaka kunyitirirwa kubera ko kavukire nge nagwe ko ngiye mvuga urumva ibintu abantu bakwiye kumva kugira ngo bamenye neza yuko iyo ukoze ikintu kikujyaho n'ingaruka yego Ubusa amagambo avugiye ahangaha ntabwo agiye kuregesha abantu mwabibonye ndarya nshimira umuntu uta Dino nyawe urumva uyu Dino niwe muntu akatiza aka video uyu nguyu JD yashyize muri video arimo aravuga ngo tayikuni ndahira arimo aratanga urugero kuvuga ngo Jesu kwiza ngo aratwite ngo amakuru afite ngo yaze Jesu ngo atwite
Ariko nako abantu bumvisha ikiganiro neza ngo bumve icyo kiganiro nange nacyumvisha ibyo atumye kucyumva ndakimenye. Yarema atanga urugero. Ariko iwa atanga urugero gatangira ku rugero kumunkura muntu w'umucuhi urufisha ari gukora rigike. Yamusubije rero kandi nawe ni mubutsi buriya nawe nduza Jesus. Urabizi neza n'ubundi urumva nabakunda ahantu hahiye. Ahona bigakubitira ko none arimo gutwika afite cano y'umukobwa arimo gutwikiraho. Bita ngo bita ngo Anthony. Ngo Anta. Ngo 150. Umukobwa wahoze ukina muri filime akina kwanuza kwa ba Papa Savana. Ndakubwira imiriro yabo nayo ngo ndayifite amaze kumenya amaze iminsi bagenda runono. Uriya mukobwa nawe muri iyi minsi none yisigaye rehaye ikintu cyo kuza muri show bizana afite cano bashaka kugira ngo bafonde ariko bayifondere muki mu mati kugira ngo bayizamure. Kwako rabize ko igishikiza asiga yifata akavuga ngo ngufite ngo niyo ngukeneye ngo kwijira amafaranga kuri YouTube ngoza na ngo ngwire ngugire inama samuka ngugire inama yego ngo nimukeneye ngo kwinjiza amafaranga menshi ngo abandi bari kwikuza 600 yego unaye ngo banguka ubanguka nk'imbangukira gutabara uramperegese nawe urumva ko nyine ako abantu bagiye gusorokirwa muhire nta guvugira ibintu by'ugubeshya beshya ibyo byose uvuga bari ukuri niyo mpamvu ngiye gutaza nkamera umukiri ahangara bakabimenya yego breaking news amakuru mutari muzi uyu Tayikuni Ndahiro waje akurikirana no yanyama y'ishite entertainment urumva akaza avuga amagambo abamvuga amagambo abikora kureza yakwimye ikiganiro ndadabivuga urumva yari yakwimye ikiganiro urumva biza kurangira mbimenye kandi mwarampa amafaranga ze no gukora hanga yikije ku ijambo ryatumye aho umuntu urumva ushaka kugira ngo bamubone cyane muri showbiz kora ko yiki yakoze ibintu byinshi akunda abantu bamurebe yikije kuri yago yikije kutuma kwishima urumva na numuyobozi namutinye byamurenze rero umva ngubwire ceceka wikirukanka ikintu cyamaze kubanga utarumva nuko byamurenze agakina ku mudakina nawe uyu nguyu wari wafasha abantu nkaba burikana buri nguni araharabika ashyira hariya arakubita bagenda babunza amazuru biranga kubera yuko Jesus Kristo nawe nyine numucuhi breaking news mbabwire iki kintu Tayikuni yagiye kurega yabaye umwana ajya kurega mu rukiko ubu ngubu abantu mu byitegure neza yuko uyu Tayikuni Ndahiro we na Jesus Kristo bagiye kujya mu rugamba. Amakuru aru yaze yamugejeje kuri ariko nabonye agafoto kagaragaza ko avuyeyo wabibonye nawe ariko nawe ntago ugibika amabanga use kucyoranze kubivuga nk'ubu ngubu ese si byagaragaye kuri Twitter nahabonye naje kumurega ture ikintu kiba kubera ko amakuru njye mfitanga hari abantu bavuga yuko uyumva uyu muntu bita Jesus Kristo afite nya connection ngo no bita murangira tsiere biravugwa hanze gera shaka kugira ngo abantu muri hanze mu mbereke ubwiza ukuri ubwo niba koko bivugwa yego biravugwa ariko se dushyize mu nyiro bwenge ubu Jesus Kristo yaganira ikire koko namurangira sinagabere gita nundi ko nabonye abaherigita abantu badakunda urwanda kandi namurangira seri mu gukunda urwanda ni kugipfunzi na Jesus Kristo ni kugipfunzi kandi yakigese nabana akabatukabura ntago bajya bamuhamagara icyo kintu nabonye ariko n'ukuri ku Imana abantu bakunda rwose ribu y'urwanda mundebe ijisho ryiza njye mvuze ibi ariko rero ngendeye kuri post nabonye Tayikuni yanditse yego kanyisome usome nawe baramenye ko mpa navuze induro rega kanyisome kugira ngo tujye tuvuga ibintu urakoze cyane biba bifite fact yanditse yego kanashaka nkagera wa mfura ako nibyo abantu bagomba gusobanukirwa yuko urumva yikoze ikintu kandi ukagikora gishyizeho umutima wawe kigomba kugira impact nziza cyase mbi Tayikuni Ndahiro yari ijanditse yafashe umuntu nka Casper amwigisha kugira ngo ajye yijandika mu ry'amatiku none umuntu yasimbuye nawe hari ahantu ibyago yamutereje nabo aracyane kubigendana sinakoresha akavideo k'umuntu bita pundi itarimo arirukankana amata nk'ibikombe by'amata ndaje mu mumeneho umuriro n'aka kaka yagize ati yego ngo na n'ubu ndakibaza impamvu yago abuzwa kuvuga ijambo Big Energy kandi hari abavuga ibintu bibi kurusha Big Energy ariko tukaba yego. Tutabona yego ahita tajinga Libu Rwanda ngo ibihanize nk'uko yabikoze kuri Yago Pondati cyangwa harebwe icyo cyakorwa kandebe cyangwa harabemere Rwanda n'abatabyemerewe niyo nuza yanditseho indi nuza nabonye post yagize iriho nuza visitors kuri reception kuri Libu yanditse ngo Libu Rwanda nize ubushobozi ndetse n'ubushobozi bwanyu nari hanganye ariko byari bimaze kuba too much yego kuri Jesus Kristo nyine urabona ko yabanje iriya post
yagiye sikiza avuga ati niba mu Rwanda koko hari abantu bemereye gutuka yego bamwe bakabenerwa abandi niba bihanirwe iyo boroshyize kuri tamire kujya abantu amenye yuko ngiye kavukiye nta mvuze induru mba navuze mba nabitohoje ibi ngibi rero uraza gusaba koko kwa mbere kurimo icano yanyu image entertainment kubera yuko nimwe mwakoze ikiganiro cyatumaga tayikuni avuga amagambo aheregeta kuko amagambo yavuze ni warabyuvije neza Jesus Christ naga muvuga neza naga mwitsaho neza kandi nu Jesus Christ nange simwitsaho neza kubera yuko abantu benshi bazi ibi bintu nimubona kuri Jesus Christ twara mu Rwanda ngaha n'umuntu waganirijwe igihe kirekire ibigambo byitutse byiwe kugeza naje bundi yavuze ngo cyako zatanze urugero ko ramwana akoze ku kiganiro jo bundi ndababara nubwo aba adakunda u Rwanda kwa muvuga abandi magambo akose bura narengere reka dutindaho ngaho nigendere uri kuninza mu miriro yange kafite urugico kugira abanyarwanda yego urakoze cyane ejo bundi nibwo naje ahangaha mbabwira ukuntu bamwe mu bananga bafite amacano baragiye byarangiye urumva bamwe bateye imbere abandi babakene urabyuka mbyitsaho mpabyitsa ukuntu urumva bamwe mu bananga bafite amacano nabo nkakwitsaho nkavuga ukuntu icara atari yawe abantu bazi ko ari yawe ari ya maisha erega reka tubivuge yego uragira ngo nuko kuma ntago mbashaka kugira ngo rega urumva ubishibiye komeza unyegete ni tu breaking ako muhireka nuko ngira akazwe n'ibyo ariko ngifite mu biganza byanjye oya nyine ko nyirayo ramuzi se ntago ye utaragiye urajya ntaga na kwa kisi wogwe haguruka nkwereke ejo ntago naze mu munanga nkavuga ukuri ibintu byiwe byuka giye gukora ubukwe urumva nataze breaking news ku izina entertainment ugasanga umuntu urankegese umunze no mu gigano ngabihakane ngabipfobye wica inkuru yanjye warambuye kwera kugwa baye ko giye kuza uramuntega nese ugera ngo nze mborane nawe cyaje ngo ntere ibyumwe hakukinye gita turi kumwe ikintu kimbaze ni kimwe rega ni byiza kurego turi kumwanga tuganire nk'abantu rega uvuze kunyirwa pfu ubu ndaragiye nyine uvuze kunyirwa pfu ntago amwishe sibyo nta kintu kirimo nese uragiye bitwaye iki yego uragiye bitwaye ubu ndabana baragiye bo bitwaye iki Mungu bakiramani bose si bishinye se batwara modoka zirwa biratanga. Hari genza za ngakubwira studio ya umuntu uragiriye. Nge nta muntu ndagire ko cha numuza no muntu. Nge akaye ndagenderamo. Urakoze cyane. Ndio nita ku bantu bavuga ko baragiye hanga mu Rwanda. Eh. Muribuka cyane bita Inyange TV. Mhm. Mbanze mere ku Inyange cyangwa mere kuri Pundite. Reka mere kuri Pundite. Uyu Pundite ejo buri siraje ngavuga ukuntu yamara ngwikombe by'amata. Simubyibuka nkavuga ukuntu baramaze kumukora ku Nyarwanda nako ku gihe bamaze kumuturumba bitewe nuko bitaye imikino gihe batahuzaga yakoraga inkuru zigasigara muri dashboard imikino yanze kuzisohora puni tabona birakaze ashaka ishoka byose baramwirukana urumva byimyitwere miri mwarabyumvisha ibyo yakoraga byaragaragaye arasohoka kwera kwera nikije ko bitayago amuvuga mu gamba tari meza reka nsubire inyuma ho gatonya mbanze nduhuke wowe ushaka kugira ngo usobanukirwe ibiro by'umuntu pita Pundite nakubwiye yuko channel ya mbere yazi pita Pundite yavuze ko bayibye kandi batarigize bayibye icano sigira cyo cyayibayeho yafashe uwo bita exdira bushuti yiwe aramujyana mwereka ikimene barayigurisha arazarera kuri internet avuga ati bayibye ibyo ntago yabivuzeho no bwambe nawe yego Philip ita bakaza guhuza aya magambo gusa byaje kugaragara n'ubundi yuko byari byageze ikibazo rero ndaje kumbwira umuntu bita Pundite agira atya abura akazi ajya gushakira amazi urumva cyase gushakira amata ku kimasa azamuka ajya kwa Jesus Christ ari ahantu na Patrick Jataina ahura n'umuntu bita Bakti uyu Bakti reka mwitseho abantu mukunda Bakti na Big Town mu nkunde mu ndebe kubera ko none njya njya kure kuremerero mu nkunde ndabizi neza arya babeshya ibintu kandi ubwo nkavuga nti ntago navuga ibintu hanga kubera yuko abantu banyu ni inshuti zanyu ariko nzajya mbavuga n'ubundi nese ubundi ngenda batinya reka mvuge ibi bintu uyu muntu bita Bakti yabwiye Pundite aramubwira ati reka dushake ukuntu twaza dukora tweet natwe tugatwika urumva abantu batumenye bajya kuri Twitter biranga Instagram asaga Pundite nta n'umuntu umuzi yifashisha umunyamakuru wa Daniel Rurema bakoranye ahantu henshi kubera ko Daniel Rurema chief editor ari ahantu ku Nyarwanda urumva birangira byanze yajya mu ibiganiro ashaka na kuri ikinyamakuru akora biranga yagiye kuri aba Jesus Christ murangira ikinyamakuru bita Ukweli Time ibyo ntago mubiza abanyarwanda niho hantu yamara korera izijya za gitumo zose zande ari kumwe na Bakti bavuga ko California kubisa umuntu ingumi kazunguka bosi uruvuga amagambo ngo niwe ngo gutanga amamiti hariya ngo bari bavuga ngo arashaka umuzimi ikintu mutamenye nuko ari ahantu amafaranga yaramaze gutanga utunyenye tuvuze ubuhuha bari bamaze kutujya kujya ku California irimbo yemenyekane inama yagiyemo nande Bakti muri gitumo ziwe nande Pundite uyu nguyu amakuru mashyira mbazaniye mutazi kuri Pundite abantu mumuzi mumenye umusobanukirwe kuko Pundite nawe ari gushaka ubuzima Pundite inkingurukira undebe neza nago nkwanga abantu bakumenye yego ni byiza muhi
kubera yuko uyu pundi to abanyarwanda bakunda bakunda kumubona mu bintu byinshi janditse yewe na Jessica zo jamu supportinga bagakorana ibiganiro ibigana byinshi yagiye akora niwe umuntu ukije kuri yago aravuga ngo afite imbwa bita ngo yago mu rugo hari iwabo muri hano hano Jessica zakorera mu rupango hari abakina filime twatubwana twimwe yego aravuga ngo harakabwa bita ngo bita yago byo nera bivuze mu kigano nzabiza nabashaka kujya nge bivuge urumva kandi kimutazi ni kimwe mbabazwa nayo n'ukuntu agenda akaze yagikubisibishye kubita ngaravuga ati naraguhanye uyu puniti rero mu byumve neza nubwo mu mukunda ntashobotse breaking news tarumva ni kimwe YouTube channel yabo bakoreshaga termination bamaze kuyiturumbura amakuru mutari muzi mu bimenye iyo Quality Times banza baramwirukana bakanamufungisha ntagashobotse bamwirukanye ico nubyarangiye bayifunze ndagira ngo nkubwire noneho igiye bavuze kizagarukira cyabaze kuyirukana baze gukuremingira ngo babyemere bitewe nuko ndaje mitindise no kundi cano bamaze guturumbara ngankubwe no kuneri yarabonetse mana yanjye ikintu tari kubona ni kingiki urumva bamubwiye ngo ipundi tukujya ngizagaruka kuri cyase ubonje gukora kuri YouTube cyase bajya kwiburana bareko baganira mu biganiro bababwiye mu mwaka bazongera gukura akari turi mu mwaka wa 2024 kangahe na 4 2024 mana yizi njuru iyi cano niyo bajya kwishaka ntabwo akunjya kwibona mu 2029 itariki 25 September nibwo bababwiye musobanukirwe iyo kinije YouTube net irababara bro ntago mwavugana amagambo abiri abo ntago mubyumvishe iyo Quality Times muri kubona hanga Punity TV ngo erese Punity TV ukubera ko bari bazi ko bakoraga inkuru ubwo birarangira na yaragiye termination turumbura birababaje birababaje gira ikintu bivuga mu hi kuko Punity iri shuti yawe abadi sikiramo ndabizi n'inshuti zabo subizi se ni umuntu wahora mu kigare kimwe akunda mubomoye yihanda muri tuye nyine kubera ko n'ubungenda ahereye igitabo kumanana umwakijeho umuriro ariko abantu bakwiye kubimenya kubera yuko njyamakuru mafite ntabwo mavuze induru iyo nagiye kubagenda runono babazi yuko nyine ngo turi inshuti kandi rusange n'abatari inshuti nziza tukiye mu binyamakuru bya termination rero ndashaka kugira ngo twitse kuri channel bita Inyange TV urakoze cyane mvugira ngo Inyange TV muvande Inyange TV ubwo nimvuga Inyange TV rahita umva bita Majid Black na Skyto kubera ko no bantu bari bavuye kuri 3D TV birata cyane nyuma yo bita Mika Fashion ye baba we nawe mufite inkuru ako nago ravuga turi kumwe kumuntu wabimbwiye ambwiye ko muziranye nawe muri shuti Mika ko ambwiye ko muri shuti we nawe ngo kandi za kadasohoka naye amakote yari ujya kuyakura ariko se sabakoti mbona mbona reka manza vuga ibiri by'inyange kubera ko Sky tuyamaze kuva ku nyange abantu mwari mu bizinesi ndashaka kujya mubwira ukuntu Inyange TV yabanze ubundi yubatswe umuntu muzi umuntu bita muvunyi wakoraga kuri 3D TV kinyamakuru ndi bukitseho abantu mukunda 3D TV nawe munyingurukire mu ndebe iyi ni imiro nge nabwiye ndi bumbora mu byemenya ko ngiye kurekora ma breaking news kakahava nta muwe sinavuze ibintu bya muri hara muri Jens Comedy abantu bari babizi byuko ujya guca kuri televiziyo abantu baranze kubyite kubyumva havuga umuntu bita Alex Muhangi uyu nguye avuye muri Uganda ugiye no warubizi ufite umwana uta Jeho Muhangi nawe amafoto umwana abonye yarajya kwakira abantu abastrimu cyane abastari muri Uganda nagazwe aho kugira ngo abantu bazavuge inkuru ngizo z'impactinga muri showbiz nyarwanda kuzavuga ngo ngabatinganye babiri ngo barongoranye ngo none ngo babahanze kora ko ngo batazwe rushaka kugira ngo bahereze hit uyu Godfather kinguru kubanza ureka vukire ngewe uzamenye uzansobanukirwa bro iyi Inyange TV iri kubona hangaha aka kanyi ni mu bihano iri mu bihano kubera yuko iyi ngiyi iri kubona ahangaha ntagariya nyayo ni iya kabiri iyi ngiyi muri kubona iyi Inyange TV ni iya kabiri iki kintu narukizi cyangwa ntabwo ukizi tuburana tutaragira ngo banze umbwire ibyo bintu ndakizi iyi ni iya kabiri iya kabiri yari mu bihano kubera yuko ntabwo irimo arerebwa abasabu amakuru mfite nuko bamaze kugura abasabu barasabu ntabwo ari abanyabo aba ni abasabu b'abagurano niyo mpamvu ibintu bisigaye atarimo ariko byanze kurebwa ku mafaranga yahe uyu mukire ntabwo ndi umuvuga izina kubera yuko uyu mukire yanze kwijanika muri showbiz sorry gato yawe urumva yego yanze kwijanika muri showbiz umukire ubisobanukirwa ibi bintu ariko yafashe amafaranga yashyira muri showbiz nyarwanda reka dore kuri Skyto Skyto uyu ni umuntu witanze cyane muri showbiz nyarwanda akora ibishoboka byose kugira ngo nawe azaba umustari azamurwa na Yago na Emirene nimiro bayirekura kandi ubwo ntabwo wabuze abantu bibasiraga kubera kuri bizinesi za Skyto bigeze kumwitsaho ko ariwe muntu wahagukije kuri The Ben ariko kugira ngo ajye muri timu y'abari abantu ndi kuva ku byena Emirene aya makuru murayazi nayo yavuze igihe kirekire reka mbazamukire mwaya makuru ahangaha rero iyi Inyange TV uri kubona ngacyo utaramenya umuntu wayizanye akajya kwigura iki kirakwiye umukire nyirawo wari nyiri umukire ubanze umusobanukirwe uyu mukire yari umukire wo bita Jesquiza ubumuzi ukuru sobiza ari ntoyanga mu Rwanda Jesquiza uyu mukire yari uwe
urumva amaze kumuzana asanga ubitwa urumva kazenda bibareke neza mana mutazi kugira ngo ako nago niko mbwa kubavuga namazina yawe oya reka muvuge mana reka muvuge yaridarabye uyu bamwita kwanza muvunyi muvunyi uyu nguyu niwe muntu turi ditufi baramaze kumwirukana kuko nagacyakora urabizi neza cyangwa urabizi ntago ubizi ndabizi uyu muvunyi bamaze kumuturumbura kuri 3D TV amara kubona ko nakaza afite aravuga ngo rekanye gushaka hano nkura kaze yisaga kwa Jesus Christ hari haruguru muri zambgaze ebyiri urumva ese ndabeshya ako tubyemera turi kumwe yego kubera yuko urumva niba mvuga ibintu kandi abandi kuvuga ubazi yurekanye nire kuri miriro wanze kubivuga ngo bazakwanga ngo ngereka ntawe ngira inyama nawe ntandi shuti yiyo yego uyu muvunyi niwe muntu Jesus Christ bari kumwe nawe aramubwira ati fite umukire buriya ntago wana kazi uko ushaka kuntu wakwikora akazi urumva muvunya kimara kwimenya yaganije umukire gato umukire Jesus Christ yongeye kumamagaraga kumwitaba Jesus Christ arahamagara inshuro igihe umukiranga kumwitaba akora ko muvunya amazi kumfasha ko aramubwira ati uyo bashaka amafaranga nkakwerekana nashora umukire ni umudiaspora akimara kugera mu Rwanda ngo cyo cyabaye umukire bitewe nuko Jesus Christ amoraga muri yabikunda ibyo by'abantu adagira discipline aravuga ati reka niyizerere muvunya kumbe nazo yizeye muvunya aramubwira ati genda ufate cano Inyange TV. Ica ndakubye ko yari yande inyange. No business abivuke. Ntabwo mbizi neza. Ase nkabwo ngo twicaye ngakora iki. Urikunde bacyari kuja ako uzi ko wajya ngurugerwa break news zanjye ko ndi kuzerekura na. Ese kuri kuzerekura nyine ngo nimo kuzumviraho. Nyine gi wishimira ko ari kandi kuzerekura uje namwe. Komeza urekure. Urumva? Icara wamaze ko ari ya maji. Kavu. Amakuru taramenya rero iki. Kavu. Ceceka ngubwire nyine. Kavu. Urakoze. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Ular gangshi. Rambaramba kavu rambaramba kavu zo trap vungiraho zarugeja ungira uvuga chakafera kavu kavukire mike mob kavu rambaramba rwanda kavu rambaramba shumi yange kavu rambaramba kavu urakoze cyane reka nisamukira miro uguri kugenda ntunumbura mujyana nini bera kugenda nza kubyibagirwa nako uyumwandika uri mora iyi nyange tv uri kubona hangaha amakuru tayamya ni kimwe uyu witwa muvunyi yese abwirwa bita skaitu ndanababwira n'amafaranga aramubwira ati wowe nushaka kugira ngo uve mu gihe byose urimo ngaha ndakwere kurya kubona amafaranga kubera ko ufite umukire w'umujejeta faranga usobanukirwa iki kintu kare kimeze uyu mujejeta faranga waramaze kubona skate wamukusa kontra miliyoni eshatu rokritoma kuri miliyoni eshatu wumva icyo kintu umuntu wabanye hari ahantu bita maji mwari muri kumwe ari ahantu iki utaramenye ni iki ngiki oya skate urabwo wamuhaye miliyoni eshatu skate wamuhaye miliyoni ebyiri n'igice nari mbyibagiwe skate wamuhaye miliyoni ebyiri n'igice umuntu bita muvunyi ahita arya miliyoni eshatu kubera ko arubaza y'ikiraka urumva ibyo biri ukuntu bimeze ndakubwira amarira umuntu w'umukire arimo ararira aka kanya uwitwa maji mwabonye hariya urimo arazana amagambo yiriza amamagare kumwe na benzo ngo njye kuvuga ko cyane bayibye ajya kwemerera kandi azi ko yayigurishije yaraguhamagaye yaramamagare kumwe na benzo nyine ngo njye kuvuga ngo ibyo ngo bari kuma breaking news ngo njye kuvuga ibyo bintu kumbe amakuru amaze kumenya bagiye kwimbwa namaze kubategeta kare wayibimenye kare namaze kubimenya ikintu utarasobanukirwa n'ikimwanga nuko icyo no bita inyange amaji de black arimo arafata amafaranga ibihumbi magana atatu bya buri kwezi sobanukirwa kuri kontara ariko byari bimeze ari nyine bamuhereza amafaranga magana atatu icyo utarasobanukirwa n'iki ngiki ni uko iyi nyange tv yamaze gukena barayikenesheje ukuntu yakenesha ni ubumwe rero nabyikijeho ndavuga ngahangaha urumva uyu muntu itasikayitu n'umuntu umujyanama yawe muvunyi yagize ari cyakora ikosa ashyiraho video y'umuntu wambaye ubusa ni jadi kwanza reka mbivuge uyu jadi washyize ra video yiwe igihe yakoraga skandali yagwa izo kabandana bashyiraho kabanda bakimara kuyishyiraho turumbura bayikuye racano bamaze kuyiturumbura racano babura barenze mukumara kubarenga ikintu cyamaze kuba nuko skate bamubwiye ati ese turabigenza gute ko munjimije 3D TV aranyirukanye ntahangana none uza makuru none ufite ubu ngubu nawe urayafite mika ubu ngubu ni hana kongera kwemera skate ukajya kwicara ari ahantu kubera yuko ngubu mika kwanza kamugira breaking news byararangiye kwisha ubu ngubu mika ntabwo akongera guhuza n'abita skate ngo bazahuza bitewe n'uko mika garima niza amafaranga menshi itewe n'abanyamakuru afite ndaza kwitsara kugira cya 3D TV Sport yereka tuzaye breaking mu gihe runaka reka tuzaye breaking namubagira ibisiga reka tuzaye breaking urakoze cyane ndaza kuri breaking n'ubundi kuri entertainment kugira ngo ndaza kurara rero ni ubyanga njya kwishyira kuri entertainment nkuzo kubikata ibibintu abantu mu rwunda mujye kuri entertainment ndababwira ibintu mutazi abantu mukunda kuri showbiz angaha amakuru ndagenda runono bita disclaimer ikintu nakubwira ni iki ngiki icano uri kubona angaha bita inyange tv baragiye bajya kugura icano kubera ko hari indi bamaze gushyiraho video ya jihad bamaze kugira termination iturumbutseho
yamaze kuvaho byarangiye uyu jihad rero yararikoze yararikoze aka kanya skaitu byaramucanze kubera ko inyange TV yaragiye akora ibiganiro byanga kurega kubera ko abasaba baramaze kugurucana no yindi cyashya yabagurana abasaba atari abanya skaitu babirangiye gutyo kwisha birabaye none ubu ngubu ari kuri wa bagahe ari kuri n'umugore muri kuri wa vlogs ngongo nsura mubaze ndeka tubareka tubarekiraho ariko n'ukuri ku imana impamba buzi ibintu kugira ngo abantu basobanukirwe amanyanga n'umuco bizanga hari umuntu aza akabishya ibintu nkubona giye kumva urumva Dev araje aravuga ngo urumva muri wacu na muzika ari amakuru none yagenda runono vumbura yuko yitwa Bruce Melody bari kumereza miliyoni 28 breaking news uyu muntu Bruce Melody muri wacu mu muzika bari kumereza miliyoni 28 Dev yaje aravuga ngo ari kuba miliyoni 40 musobanukirwe ibacu na muzika banza barimo bameze bate abatera nkunga barimo bameze bate abahanzi barimo hari ahantu bikirwa nabahe ntago mbanga nzatse mbabwiza ukuri angari mushake mu nyange muhire ndakumva giye kintu uvuga kuri Urban Breeze ngiye ntava mu kiganiro Urban Breeze iherereye I Nyamirambo ahitwa mu nyakaro cyangwa se ugeze kuri cafe nyakabanda uzahabona inyubako nziza y'umwe ndende ndetse iyo nyubako niyo ikoreramo Urban Breeze ari ntawe twice kano kanye bagufite service zitandukanye zirimo nka sauna na steam ndetse na massage aho ushobora kuba wakota mu gihe kingana n'ukwezi kose ugakorerwa ikitwa sauna na steam mu gihe cy'ukwezi kose ukishyura ibihumbi 10 byonyine byonyine nimero telefone ni 0794 96 96 reka natwe tujye kota sha urakoze cyane wamfura twigende ramba